Murakoze cyane. Rero hari abantu bajyaga bambaza ngo kurongora ngo umugore munini ngo biba bimeze bite, ngo kurongora umugore munini ngo bamurongora bate? Umugore munini rero ukuntu bamurongora, yewana, umugore munini ukuntu bamurongora rero sasa hivi. Hano noneho abantu benshi bajya bambwira ngo umugore munini ngo ntabwo baryoha, ngo umugore munini ngo ababishye bya hatari, ngo umugore munini ngo yewe umva, umugore warongowe n'umugore munini we ntabwo bakubuza gatoya. Gusa nyine n'abatoya bararyoha, kuko nanjye ndi gatoya, kandi umugabo wanjye arambwira ngo ndaryoha. Hari igihe umugabo wanjye ambwira ngo umushiri mva ni wowe wanjye kabisa, ewa, kandi ndi gatoya nyine. Gusa kimwe nk'uko hari abatoya basharira babiha, buriya ngo urugero, burya nkamwe bagabo bwajye ngo ujya mu isoko ubundi ukabona ibitoryi byinshi cyane, ukaba watevanga ngo buriya bitoryi ni byiza mwana wabihaha, urumva? Ariko muri uko kubihaha, yewe hano ushobora kugenda nyine wabyishimiye, wabiteka, wamara kubiteka ukavuga ati yewe we, ukumva ni inkarishya wabyishimiye. Kimwe nk'uko ujya kubona ukabona umugabo asohokanye umwana, ariko uko byagenda kose nyine hari abakobwa baba ari beza ku buryo nawe uri umukobwa umureba ukavuga ati uriya mwana ni icyuki, mbese nyine nkanjye. Nyamara umuntu wabonye ninjiranya n'uwo mugabo, ewe yaravuga yewe wanamvariye umwana usobanutse kabisa, kandi buriya we niwe uzi ububihe yahuye nabwo. Hari n'igihe atayiciragura ati yewe yewe. Ubundi rero niyo mpamvu rero musereza abagabo, abagore banini ngo ntabwo baryohaye, abishya ate? Umugore munini aryoshya igituba, imboro akayiririmbira, yewa umugore munini mva sura buriya bunini bw'abantu buba bushingiye, aragufata imboro yawe akayifatira mu matako neza neza, akajya yinyongera yayifashe, yewa akayigumishamo ku buryo agenda yinyongamo ngo iki umugore munini. Noneho kuko inyuma byagera kuko inyuma mva bya binyama by'ibibuno noneho bikajya bikubita kuri ntuza yawe, kuri tike ntuza nyine ku mboro yawe nyine, nawe imboro wayicengezemo igenda bakubita no kundi ukuntu umva uba wumva ari umunyenga nta n'ikiza nkabyo. Noneho rero yayifashe kuki ugenda winjizamo ibintu ni bombo, ibintu ni bombo. Noneho hari ukuntu gutya ushobora kugarama, yewe na wowe mugabo, imboro yawe iri mu bicu, ubundi akayimanukamo akica, niyo yakwitera akakwitaza umva ikibuno nyine, kubera ibibuno biba biri kubebera ntabwo ubyumva. Ariko iyo ari akagore gato wumva utugufwa ukuntu ukumva wabangamiwe, yewe namba nta cyiza nko kurongora umugore munini. Byari igihe mbona umugore munini wumva ndamurarikiye, Imana yize kuntiza imboro hagati, ntari kujya mbacumita nkabazunguriza. Umva umugore munini araryoha, yewe noneho kumwicaza neza ukajya ukireba wumva nta bya binyama n'ikida kiri kubebera, ukajya ubugira byicugusa, noneho rero ukuntu waba ufite n'utubere ukajya ugenda twizamura gutya yigira gutya, ugasanga umugore agira ngo noneho umva. Noneho rero abagore bafite abagore banini noneho baba bameze nk'abantu bari kuhagira, oh baby, oh chérie, oh baby, ndagukunda, baba bari muri ndagukunda idashira. Abagore banini iyo baryohewe ibintu aba ari sawa sha. Gusa nyine Mana yanjye, ntimuzongere gusereza abagore banini. Abagore banini mwana ni impano, ni impano. Uzi noneho yari kugenda akubita ikibuno, noneho yari umugore uba ufite ikibuno anateye neza afite taille, umva agenda kinyonga kinyonga wagira ngo ni ishashi irimo amazi baby, ishashi irimo amazi urayibona, urumva ibintu bikagenda wagwani, urumva bikagenda neza sha. Gusa nyine Mana, ntuzongere gusereza abagore banini, mbumva we birambabaza, kuko mfite auntie arabyibushye, ariko we natekereza ukuntu mureba nanjye nkumva ndamurarikiye. Muba muri kuntera stress, muba muri kunteranya nawe, munserereza, muserereza mami wanjye ari we auntie wanjye baby. Ntimuzongere, iyo muvuze abagore banini nanjye numvamo auntie wanjye, mukajya muserereza abagore banini sha, bararyoha. Hari igihe wowe ushobora kuba ufite. Ikigore ari kinini ariko ari igikatsi cyangwa utamenya uko giteye, ariko umugore aba umwe agatukisha, umva uba wumva ari umunyenga, nta n'ikiza nkabyo. Noneho rero yayifashe gutyo, ugenda winjizamo ibintu ni bombo, ibintu ni bombo. Noneho hari ukuntu gutya ushobora kugarama, yewe na wowe mugabo, imboro yawe iri mu bicu, ubundi akayimanukamo akica. Niyo yakwitera akakwitaza, umva ikibuno nyine, kubera ibibuno biba biri kubebera, ntabwo ubyumva. Ariko iyo ari akagore gato, wumva utugufwa ukuntu, ukumva wabangamiwe. Yewe, numva nta cyiza nko kurongora umugore munini. Byari igihe mbona umugore munini wumva ndamurarikiye, Imana yize kuntiza imboro hagati, ntari kujya mbacumita nkabazunguriza. Umva, umugore munini araryoha, yewe, noneho kumwicaza neza, ukajya ukireba, wumva nta bya binyama n'ikida kiri kubebera, ukajya ubugira byicugusa. Noneho rero ukuntu aba afite n'utubere, ukajya ugenda twizamura gutya, yigira gutya, ugasanga umugore agira ngo noneho mva. Noneho rero abagore bafite abagore banini, noneho baba bameze nk'abantu bari kuhagira: "Oh baby, oh chérie, oh baby, ndagukunda." Aba ari muri ndagukunda idashira. Abagore banini iyo baryohewe, ibintu aba ari sawa sha. Gusa nyine Mana yanjye, ntimuzongere gusereza abagore banini. Abagore banini mwana, ni umva ni impano, ni impano. Uzi noneho yari kugenda akubita ikibuno, noneho ari umugore uba ufite ikibuno, anateye neza, afite taille, umva agenda kinyonga kinyonga, wagira ngo ni ishashi irimo amazi. Baby, ishashi irimo amazi urayibona? Urumva ibintu bikagenda wagwan, urumva bikagenda neza sha. Gusa nyine Mana, ntuzongere gusereza abagore banini, mbumva we birambabaza, kuko mfite aunty arabyibushye, ariko we natekereza ukuntu mureba, nanjye nkumva ndamurarikiye. Muba muri kuntera stress, muba muri kunteranya nawe, munserereza mami wanjye, ari we aunty wanjye. Baby, ntimuzongere. Iyo muvuze abagore banini, nanjye numvamo aunty wanjye. Mukajya muserereza abagore banini sha, bararyoha. Hari igihe wowe ushobora kuba ufite ikigore ari kinini ariko ari igikatsi cyangwa utamenya uko giteye, ariko umugore aba umwe agatukisha, we birambabaza, kuko mfite aunty arabyibushye, ariko we natekereza ukuntu mureba, nanjye nkumva ndamurarikiye. Muba muri kuntera stress, muba muri kunteranya nawe, munserereza mami wanjye, ari we aunty wanjye. Baby, ntimuzongere. Iyo muvuze abagore banini, nanjye numvamo aunty wanjye. Mukajya muserereza abagore banini sha, bararyoha. Hari igihe wowe ushobora kuba ufite ikigore ari kinini ariko ari igikatsi cyangwa utamenya uko giteye, ariko umugore aba umwe agatukisha.